guys mumezemte nkuko bisanzwe tugabwe tubagezaho amakuru y'imyidagaduro nta handi wayasanga ni hano kuri Hakika Empire. Njyewe turi kumvikana kuri uyu munsi ni The Champion cyangwa se Mr. Hit, ubu tukaba tuje kwigarukira ku makuru abari kugenda cicikana hano ku mbuga nkoranyambaga ndetse abagiye agarukaho n'ibitangazamakuru bigiye bitandukanye byano mu Rwanda bigiye bikomakomeye. Kuri uyu munsi tugiye kugaruka ku muhanzi ndetse akaba n'umukunzi wa Yego Pondati mumaze nawe kumumenyera hano iwacu mu Rwanda ndetse n'ahandi hagiye hatandukanye yaba mu Rwanda cyangwa se hanze yarwo. Yego Pondati muramuzi, ku munsi w'ejo nibwo nari nahoze ndi kureba ku mbuga nkoranyambaga ndetse by'umwihariko no ku WhatsApp, nibwo naje kubona abantu benshi bagenda banyandikira bambwira bati uzadushakire amakuru y'umukunzi wa Yego Pondati. Hari amakuru naje kugwaho mu mwanya washize ubwo narindi kwimanukira ku mbuga nkoranyambaga ngenda niskoloringira gake naje kubona Instagram account ye mu buryo butunguranye, ariko nanone nza gusanga atari fake account, kuko nanone hari ama account abari fake. Naje gusanga rero account yiwe rwose akoresha kuri Instagram yitwa Teta ndetse akaba akoresha amazina ya Teta Krista nkuko muri kugenda mubibona hano ku mbuga nkoranyambaga ndetse aha ni kuri account ye ya Instagram niyo mazina ye akoresha. Mu byukuri uyu mukobwa nta makuru menshi agiye afite hano kuri Instagram, ariko naje gusanga akurikirwa n'abantu bagera hafi ku 5000 ndetse na 800 na 2022 nibo na 2023 mumbabarire nibo bamukurikira. Ese akaba afite one post, afite post imwe niyo yaje kuba ashyira kuri Instagram. Mu byukuri ntago ari umukobwa ushamaje mu bijyanye n'imbuga nkoranyambaga, ariko ku isura yo rwose arashamaje pe. Ni umukobwa mwiza, ni umukobwa buri wese yakwifuza ndetse yago yaje no kuba atanga agasopo ku bantu bagenda bamupostinga ndetse bagenda bamukoresha ku ma account yabo. Yaje gutanga agasopo uko ashobora kuzaba reporting abari baransabye ayo makuru. Rero uyu ni umukobwa wavukiye mu karere ka Nyanza, avuka ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa kabiri mu mwaka w'igihumbi kimwe 1999 nibwo yaje kuba abona izuba hariya mu karere ka Nyanza. Rwose niho yaje kuba yimanukira anahabonera izuba, akaba ari umwe mu bakobwa barangije kaminuza za hano mu Rwanda, akaba afite icyiciro cya kabiri cya kaminuza ubwo ni bachelor mu bijyanye na business management, akaba ari byo yize. Nta makuru menshi afite mumbabarire, ariko ayo twabashije kubona nayo ngayo ndetse andi twagenda tubona twagenda tuyabasangiza. Gusa mukomeze kudufollowinga ku mbuga zacu nkoranyambaga, mukora subscribe hano kuri Hakika Empire ndetse n'ahandi hose kuri TikTok n'ahandi yagiye hatandukanye. Amakuru yo nakagaruka.